imyenda bajyanye gusenga siyo bari buzane, barajyana barambara akajyanye n'ibirori. We batumire gusa. Hanyuma ko uvuga abagore babo gusa, ya papa tabagabo batumira babwire ko yo bagabo banyu babasangize ibyo birirwamo. Bwire ko umuntu wahembutse atiyogosheshereza muri karitsiye ajya mu mujyi. Batumire rero unyanyagizeyo dukobwa tutumo wabo abari two tuzajya tuboza mu mutwe. We batumire gusa. Ubwo araramya muri hejuru harimo amoza mu mutwe yamugaritse muri ako kamini nako kagapira n'agakabutura, naheguka akahaza kabira kaheguka ataguye mu cyaha, uzabimbaze nyuma. Ariko kuyaguhabo sinayagusubiza, wayampaye ntangarwa neza. We banza ugerageze ibyo. Batumire umupira wabaye nahava adatutse ugihushije, kubera ko mu kanwa kabo ntibagira iby'ubugoryi. Ariko nagihusha bati turabona siki andebera n'amafaranga twakiguze. Azatuka umuntu w'i Manchester kandi aba mu Rwanda ataragera no mu Mutara. Noneho rero batumire. We batumire gusa. Bantumirire. Ati hanyuma ubaha akamodeli k'abakobwa banyu. Kamodeli agake kamodeli batumire gusa. Iribaya hajya ridodesha, hanyuma nyine amabera ajye hanze. Wowe ibyo bintu byanyu wowe wananiwe kubatumira gusa. Bantumirire gusa. Hanyuma se nibazabatenga toya mu gihe bagiye kurepeta bajye bashyiraho akajitandiyo. Ariko nasohoka agiye mu mujyi ntakaba umurezi akajya abo umuturezi. Batumiriwe gusa. Batumire. Ngo rero hatumubwire ko imbere bakora ve n'inyuma, hanyuma intugu kakajya gafatira hano mu rutugu. Batumire. Niba baca imbere bakareba ababo ntibazi kubunuza, ntibazi kwambara ubusa mu gituza, niba bareba bagataha batabasambanije, uzabimbaze. Ati ngene batumire yabari muri ino mesi, ariko babwira ati batumire muri Bradishawa. Batumire urebe washyire mu muziki saa moya gusa, azajya yizunguza yikaraga amuhe ku karahuri ati nimuryoherwe, akatasubirayo ati akabuto karonji n'ibyo yigira ryo. Namwe mvita kubyinana azabanza nyeganyeza amano, ariko ejo bazahagurukana. Nabyinana nawe n'ukuntu ari imbunuza ukabona adasambanye, uzabimbaze. Batumira abahungu ba babwire ko inkweto ihenze umuntu atayambara mu isogisi, ipantaro bazibaje bazigize hejuru, babwire ko ari icupa. We bantumirire gusa. Bogosha ahandi basigutwana. Bantumirire we gusa. Urebe kuko nta cyubugoryi bagira, niba reba mikakibona izabica. Ati baramura muzi wowe. Batumire sede ni mwayisohora mudafite abahanga. Batumire rero abahungu bafite Lacoste izamuye irya n'udusatsi bakaraze. Bantumirire babanza bakanywa rimwe, hanyuma n'agapantaro k'agace kagera mu Murundi. Batumire we gusa. Bakaraza ubusatsi n'utwana bashyiremo soro. Bazavuga ati yewe twarahombye sha uyu muhungu wacu. Batumire uyabaye. Abwira ko umuntu acuranze bigera bamuha 200,000. Azavuga ati idini yacu yaratudindishije. We batumire we gusa. Ndashoje. Batumire bashyire mu rwenya, bavuga amagambo y'ubuhwehwe, ntibagira icyubugoryi muri bo, izabica. Bajya bavuga wabikora bakire sabana nta n'inyinya. Batumire we gusa. Bazajya babivuga bari no muri repetition. We bantumirire gusa kuko nta cyubugoryi bagira, izabica. Bantumirire. Agatenge agashyire hejuru yaka imbere kamwe gusa, kuko Imana yateyeho inyama arajya agenda biguruka abigarura. Barajya bakurikiraho birengera abigarura, baraba barebyeyo ntago bazihangana.
bantumirire we gusa ubabwire ko nta rukoro irimo. Ibyo bintu byo kunywa ibintu bitagira rukoro bazabyimba inda. Bantumirire umutobe bajya bawunywa umaze 7 warameze imvi. Bantumirire hano babwire ishyiraho agashera ariko kaba kamaze iminsi 7 karimo agasembura uti nagashera gusa musomeho ntago turabizi ko mudakunda ibisindisha musomeho we bantumirire ibadandabirana bazavuga amangambure. Yuda aba ngo baraseserwa ihishwa mubirinde murwanira ibyo kwizera. Amen. Haleluya haleluya. Iryo jambo nabazanira ryo ku cyumweru. Haleluya haleluya. Turwanira ibyo kwizera bera bahawe rimwe risa. Haleluya. Cyangwa tutabitakaza. Paulo yaravuze ngo iki yavuze ngo meze kumera nk'ibisuko ku gicaniro. Rwa kabiri yandikiye Timoteyo igice cya 4 umurongo wa 6. Haleluya. Maze kumera nk'ibisuko ku gicaniro. Paulo wenyine ni wabaye mu kiriyo cye atarapfa. Maze kumera nk'ibisuko ku gicaniro igihe cyanjye kirasohoye. Haleluya. Narwanye intambara nziza ndagije urugendo narinzi ibyo kwizera ibisigaye mbikiwe ikamba ryo gukiranuka umwamaza amakuru rya munsi uca imanza zitabera. Yesu abaho umugisha bambanjirije atubwiye ko mushumba yatubwiye ko ubutabazi buri iruhande rwacu dukwiriye guhumura kuko ubutabazi buri mu ruhande rwacu kandi nibyo kubizera. Reka mpumurize n'abatizera ni Imana igirira bose neza ariko cyane cyane abizera. Amen. N'abatizera ni Imana igirira bose neza ariko cyane cyane abagize bateyemwe kubizera batindaho. Nubwo n'amakuba batindaho kuko ari abashyitsi n'abimukira ubwo mvuze ngo batindaho bavuga uti ko nta rutarunaka ariko kugira ngo tumenye iby'agaciro dufite dusangira amakuba no kwihanga ntabwo dusangira amakuba n'ibirori n'ubukwe. Amen. Tumaze rero uyu munsi ni wa 3 ndi hano hanyuma amasengesho yo yasoje ejo yari afite intego rimwe Zaburi ya 73 umurongo wa 28 aho Azafu yavuze ngo ariko ngeweho kwegera Imana niko kwiza kuri nge. Hanyuma babonetse mu masengesho twarayiganiriye wenda namwe ndi bubakorere ya numva Daniel yasabira abasaba abageni avuga ngo agiye gukokora ngo ayuzure uruhago. Avuga turakoresha zombi Kinyarwanda n'izindi ndimi abandi nabo boroherwe. Synthèse turegeranye cyigisho kugira ngo abaje uyu munsi bagire icyo bakuramo ko byari by'abanyamasengesho bashojeje. Amen. Hanyuma natwe uyu munsi tuganira irindi aba ari ryo mpera ho nsoma rero ry'uyu munsi. Urwandiko rudakunze kwigishwa cyane mu materaniro kandi rubitse ubutunzi ntago ruvugwa kenshi. Fabrice yesarumenya. Amen. Haleluya haleluya. Urwandiko rwa Yuda ruvugwa igihe gikeya cyangwa gitoya cyangwa rimwe na rimwe rukarangiza n'umwaka rutavuzwe ariko rugira ibintu by'abanyetorero. Ni urwandiko nyine petimo na karetre nyuma ntirugira ibice nyine. Haleluya. Dusome duhereye ku murongo wa 3 aravuze ngo mwagezeyo paje ya 248 mu isezerano rishya. Aravuze ngo bakundwa ubwo nagiraga umwete wo kubandikira iby'agakiza dusangiye namwe niko handitse iyumvisemo ko mpaswe no kubahugurira kugira ngo mushishikare kurwanira ibyo kwizera bera bahawe rimwe bakageza iteka ryose.
kuko hariho bamwe baseseye muri mwe rwihishwa bagenewe kera gucirwaho iteka. Ni abantu batubaha Imana, bahindura ubuntu bw'Imana yacu isoni nke, bakihakana Yesu Kristo ari we wenyine databuja n'umwami wacu. Ndashaka kubibibutsa n'ubwo byose hari ubundi mwigeze kubimenya yuko umwami Imana imaze gukirisha ubwoko bw'Abisiraheli kubakura mu gihugu cy'Egiputa, hanyuma irimbura abatizeye n'abamarayika batarinze ubutware bwabo, ahubwo bakareka ubuturo bwabo, ibarindira mu minyururu idashira no mu mwijima w'icuraburindi kugira ngo bacirweho iteka ku munsi ukomeye. Kandi ni Sodoma n'i Gomora n'imidugudu yari ihereranye naho, kuko abaho nabo bitanze bakiha ubusambanyi no kwendana mu buryo imibiri itaremewe. Iyo midugudu yashyiriweho kuba kabarore, ihanwa n'umuriro utazima. Uko niko aba bandi b'abarosi bonona imibiri yabo, bagasuzugura gutegekwa, bagatuka abanyacyubahiro. Nyamara Mikayeli yari marayika ukomeye, ubwo yatonganaga na Satani agira impaka nawe intumbi ya Mose, ntiyahangaye kumucira urubanza amuvuma, ahubwo yaramubwiye ati umwami Imana iguhana. Ariko abo bantu batuka ibyo batazi ndetse n'ibyo bazi, babwirijwe na kamere yabo, barabyiyononesha nk'inyamaswa zitagira ubwenge, bazabona ishyano. Kuko bagendeye mu nzira ya Kayini, bagahomboka birukanka batirinda, bakiroha mu cyaha cya Balamu bohejwe n'ibiguzi, bakarimbukira mu bugome bwa Kora. Abo ni intaza mu isangira ryanyu ryo gukundana, basangira namwe ibyiza, bigaburira badatinya. Ni ibicu bitagira amazi, bajyanwa hirya, bajyanwa hose n'umuyaga. Ni ibiti bikokotse bidafite imbuto, byapfuye kabiri, byaranduwe. Ni umuraba wo mu nyanja ushega, babiri ifuro ari ryo biteye isoni byabo. Ni inyenyeri zizerera zibikiwe umwijima w'icuraburindi iteka ryose. Enoki wa karindwi uhereye kuri Adamu yahanuye ibyabo ati, dore Uwiteka yazanye n'inzovu nyinshi z'abera be, kugira ngo agirire bose ibihura n'amateka baciriweho, nuko no kwemeza abatubaha Imana bose ukuri kw'imirimo yose yo kutubaha Imana bakoze batubaha Imana, n'amagambo yose akomeye abanyabyaha batubaha Imana bayitutse. Abo ni abitotomba, ni ababubura, bagenda bakurikiza irari ryabo, akanwa kabo kavuga amagambo atungyemo agasuzuguro, bubahira abantu kubakuraho indamu. Ariko mwebweho bakundwa, mwibuke amagambo yavuzwe kera n'intumwa y'umwami wacu Yesu Kristo. Intumwa z'umwami wacu Yesu Kristo uko zababwiza iti, mu gihe cy'imperuka hazabaho abakobanyi bagenda bakurikiza kwifuza kwabo kunyuranya n'iby'Imana. Abo nibo bazana kwirema ibice, ni abantu buntu ntibafite umwuka. Ariko mwebweho bakundwa, mwiyubake ku byo kwizera byera cyane, musengere mu mwuka wera, mwikomereze mu rukundo rw'Imana, mutegereza imbabazi z'umwami wacu Yesu Kristo zisohoreza ku bugingo buhoraho. Ababagisha impaka mubagirire impuhwe, abandi mubakirisha ubwoba, mubahubuje mu muriro, mwanga ndetse n'umwenda utewe ibizinga n'umubiri. Ni ukwibasha kubarinda ngo mudasitara, no kubahagarika imbere y'ubwiza bwayo mudafite inenge, ahubwo mwishimye bihebuje, ariyo Mana imwe yonyine n'umukiza wacu, wadukirishije Yesu Kristo umwami wacu. Icyubahiro n'ubushobozi no kuganza n'ubutware bibe ibyayo, uhereye kera kose ukageza nanone n'iteka ryose. Amen. Haleluya. Ayandi ndagenda nyabarangira, sinarangiriza mu gusoma gusa. Amen. Haleluya, haleluya. Kuwa gatanu twari muri Zaburi ya 73. Ubwo nagira ngo mbasangize ababonetse uyu munsi.
twari muri Zaburi ya 73 cyangwa 4. Ni Zaburi yitiriwe Asafu, kandi ubwo ni nawe mwanditsi wayo. Hanyuma twarebye ingingo z'ingenzi zigize, ni ingingo 3. Haleluya. Twarebye Asafu yabonetse ate, ni umulewi wo mu Bisiraheli. Kubera iki abonetse ari mu ndirimbo? Ni Dawidi wabikoze, yashyizeho abatware 3 bayoboye imitwe y'indirimbo. Amen. Na Asafu. Hanyuma ni Yedutuni. Haleluya. Yedutuni nawe yari afite umutwe w'indirimbo ayoboye, na Himeni, cyangwa muzasoma handitse ngo ni Hemani. Amen. Haleluya, haleluya. Bari abantu b'ingirakamaro mu gihe cya Dawidi kandi no ku Bisirayeli bose. Urugamba rwose Abisirayeli bagomba kurwana, hagombaga kubanza indirimbo imbere yabo. Asafu rero ari ku isonga, yarawe umutwe mugari. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Akaririmba indirimbo zigafata imitima y'Abisirayeli, ubwoba bugashira, ibyiringiro bikagaruka byo ku Mana, bakongera kwizera inyamaboko itabarana nabo ikanesha. Haleluya, haleluya. Ariko nk'abandi bose, Fidel amaze kutuganiriza, atubwira umugambi w'Imana kugeragezwa. Kugera gute? Urageragezwa ariko burya ntuneshwa. Kandi ubwo ni inkunga ikomeye ku muntu uriho umugambi w'Imana, ntashobora kuneshwa. Umugambi w'Imana uramuzunguza ukamukoza hirya no hino, ariko akazanesha. Kubera iyo mpamvu ntadeviya nkinjira mu cyigisho cy'undi. Amen. Kubera iyo mpamvu icyo Imana yatuvuzeho gikomeye cyane kuruta ibyo ducamo. Imana yatuvuzeho gikomeye cyane kurusha icyo ducamo. Hanyuma rero mbagira inama, ntago yababwiye wenda uko umuntu arinda umugambi w'Imana kuri we, kuwamenye neza ko umugambi w'Imana umuriho. Umugambi w'Imana cyangwa se amasezerano Imana iduha tuyarindisha icyo yatubujije. Ntago tuyarindisha uburevera, ntago tuyarindisha umusaraba, ntago tuyarindisha ubudiyakoni, ntago tuyarindisha yirindwi, ntago tuyarindisha amafaranga twageraho. Amasezerano Imana ituvuzeho tuyarindisha icyo yatubujije yatubwira. Haleluya. Umugambi w'Imana ubwo rero uzasohora kuri mwe. Amen. Ariko Asafu nk'abandi bose bari muri uru rugendo, tunyura mu misozi, tunyura mu mataba. Ibyo byo naraye bisobanuye nimugoroba. Ari indirimbo abantu baririmba batumva, nabajene mu misozi ni hehe, mu mataba ni he, aburunsubiza nyine. Ariko iyo biri muri ritime, mu misozi, mu mataba, aho se niko harushya umutima we. Haleluya. Umuntu akaba arashoreje ati ndabyumvise, ariko nabonye mu misozi ariho hegereza umuntu Imana kuruta mu mataba. Mu mataba hagenda hagutanya n'Imana ku buryo bukomeye, bamenya ataza ari we Kristo, ngo ijwi ryongere kuryumva, ukaba wanarindagira, ukaba umwanzi w'Imana, ukaba mu mugabane wa Antikristo. Imana tugirire neza. Haleluya, haleluya. Hanyuma rero twabonye ko muri urugendo habamo kutefo, habamo ruhande rw'imbaraga ku Imana ihamagaye, ariko habamo n'uruhande rw'intege nkeya kandi ari mu murimo. Asafu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. Asafu umurongo wa mbere kuri ya ndirimbo ya 73. Abantu bazi ko Dawidi ari we nyiri Zaburi, ariko burya agiramo nyinshi gusa, ariko zose ntizanditswe nawe. Dawidi wagira 73. Haleluya. Agiramo indirimbo nyinshi rero. Impamvu kenshi hari abantu bazimwitirira zose. Ariko ku murongo wa mbere w'iya 73 ya Asafu. Haleluya. Ku murongo wa mbere kujya ku 16 ni intege nke z'umutima za Asafu. Nawe yagize ubugwe
kandi ari mu murimo. Ari mu ki? Haleluya. Ngo agushijwe n'iki? Ngo ni ishyari ngo yagiriye abanyabyaha, ngo yabonaga aribo bahirwa. Tabona agendeye inkweto inshiriyeho, abandi bo barubaka amazu. Yageze ubwo anicuzwa n'icyatumye yezwa, avuga ati umutima wanjye nawogereje n'ubusa, n'ubundi abanyabyaha nibo bahirwa. Agera ubwo yifuza n'urupfu rwabo, njye mbona nabo mu rupfu rwabo. Kandi ubwo ari mu murimo yahoze aririmba abantu bafashwe, yahoze aririmba abantu buzuzwa. Naho mu mutima arareba, amaso yayatindije kuzanya imodoka, aturiya kandi yaje ansanga. Yaje ejo, uyu mwana twamwigishaga muri Sunday school, none niwe uyoboye paruwasi. Tuzatahira indirimbo ngo no mu ijoro tuzaririmba da. Azafa aragenda aragwa, agwa mu mutima, ariko abandi bafashwa. Aririmba ukuntu yari nyamaboko iri muri twe imbere ari intwari. Haleluya. Aririmba nyine wa mugambi kude kandi watawizera, umutima byamuzonze akadirije agataha. Ngo n'amaso yatinzaga mu kundi. Iyo umuntu yajya kubura ishimwe atinza amaso mu by'undi, akibagirwa iby'Imana yakoze kuri we, niko azafu byamugendekeye. Akarebamo atubwaguze fuso ya kabiri, rega ndaha singira n'igare. Ariko se ndabuzwa n'iki ko ndepeta gatatu mu cyumweru? Numiyaha aragwa, arashira, aragwa pe, yumiraho. Tinuko banza naraherekeje abandi, ariko banza ari no kwihana nabi da. Banza narawogereje ubusa, narabimazemo. Igitenge cy'abandi yakireba. Tinuko aherekeje abandi, nyararunaka niwe washatse. Kandi iyo nemerewe amfiyanshe mbere, dore ibyo bagezeho. Nazafu ntabwo wabona ishimwe watindije amaso mu kundi. Urebe umutima wawe, urebe naho uvuye naho ugeze, bifite amashimwe. Kuko burya inyuma y'umuntu haba yundi. Burya hari uwakuburiye umwanya wavuyemo. Na ziriya ntebe mureba, niyo uyirebamo umuntu haba hicayemo undi, aba arimo rwose. Erega Fidele, ntibyirirwa binakugora. Ubu hari abantu bahinguka hano uyu murongo wose tukawuvaho. Ubwo bivuze rero ko iri mundi. Niriya mutarebamo umuntu, buriya arimo. Noneho rero abantu bajya bagira ibibazo bikomeye. Imana ishimwe ko ndimo kubivuga n'ikoranabuhanga ribikurikirana, mu bimbwira abari mu isi bose, ariko abari byo muvuga ibyo navuze. Amen. Haleluya. Intebe zararwaniwe kuva mu isezerano rya kera. Isezerano rya kera risoza bakizirwanira. Ibyo bize mushumba. Mu isezerano rishya barazirwanira, ku buryo 12 bari inyuma ya Yesu batajyaga bita ku rupfu rwe, ahubwo babazaga uzaba mukuru. Ati ubu uravuga ngo urapfuye? Ati ndagenda, ariko sinzaheranwa n'urupfu. Ibyo gupfa rero bubyihoreye, tubwire umukuru muri twe. Reba udusize utyo, udukuye mu cyaro ejo bundi, kadusiga utyo, nta organisation, nta muntu ushyira kuri gahunda imirimo y'umunsi. Tubwire umuntu ukugwa mu ntege nibura wabakungirije visi. Aravuga urupfu rwe, bakavuga ati tubwire umukuru. Mbabwire ko nazutse bazirwaniye. Yamaze iminsi 40 yigisha ubwami bwo mu ijuru, bo bakumva ibyino. Nazo mbibwira abo twicaranye, kenshi nitujya twumva imvugo y'Imana kuko tutagiye aho Imana iri. Umutima wasenze, nabivugiye aha. Haleluya. Umutima wasenze uratumbagira ukagera ku Mana, ntabwo ukora impanuka. Umutima wasenze niwo ureba Imana ntupfe. Haleluya. Haleluya, haleluya. Umunyamasengesho wenyine ureba Imana ntapfe, kuko umutima we uragenda ugahura n'Imana. Hanyuma umutima ntujyana akajagari dufite ino.
arabubaza ati urifuza iki hano? Ati ndashaka kukureba mu maso. Kajagari kuko uri mu bukode ntabwo umutima ujyana. Niyo mpamvu yije gukora ikora ibiruta cyane byo dusaba n'ibyo twibwira, nk'uko imbaraga zayo nyinshi ziri kandi zidukorera. Umutima ni umusemuzi mwiza. Amen. Ataya Daniel ntaza kuyizonga. Haleluya. Hanyuma rero nari kuri ibyo byaza yaraguye agwa mu mutima, ariko Imana ntishobora kurekura umuntu yahamagaye. Haleluya, haleluya. Imana ntishobora. Ubu dufite abantu barwaye bagiye batakaza ibyo biringiraga ku ruhande rw'umubiri, barwaye nka zafu. Imana bampera umugisha itorero rya Kagatamo, mwateguye iyo tebe, ubuyobozi bwanyu Imana bamugisha. Haleluya. Ariko nimwumve umunyamuhamagaro, Imana ibana nawe ikamenya na kote febi, ikamenya n'intege nke ze, kuko idashaka ko yarimbuka, izamuha ubugingo, ijya yinjira no mu mutima ikajanduramo intege nke, ikamuhamo imbaraga. Haleluya, haleluya. Ubwo rero umurongo wa 17 kugera kwa 27 ni ukubyuka kwe. Imana yafashe ibitekerezo byagiye mu ntege nkeya, irabizamura ibihuza n'ubwiza bwayo, ahita ayishurirwa ukuntu ibintu yifuzaga biri fake, ayishurirwa ukuntu ibintu yifuzaga biri cheap, biciriritse, biri hasi, ayishurirwa ukuntu abanyabyaha bazagira iherezo bibi. Kandi si we wenyine, na Yeremiya byigeze kumubaho. Yavuze ngo arashutse nemera gushukika. Iyo mpingutse baravuga ngo kanwa kabi yaje, singira anniversary nk'abandi. Yeremiya nyanumva abantu ariko ngo abantu banyangira iki? Yeremiya niwe wanzwe ku isi, yanzwe n'igihugu cyose. Agira inshuti enye gusa, muzasome. Agira inshuti enye gusa, kandi sizo mu muryango. Agira inshuti enye gusa. Hanyuma Baruki iri ku isonga wamwandikiraga. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Amen. Ariko ngo yabanga mvuga nabi, iyo bashyinguye sinjyayo, abwiye barimo bakaraba nibwo mpinguka. Sindapfusha ngo ntabare waranshutse, ngo bapfu bahamba babo sinajyayo. Nahinguka nkavuga ko bazabamara, kandi bari bapfushije n'undi, nta humure ngira mu kanwa, waranshutse. Ariko mbona abanyabyaha barabateye bashora imizi, nuko meze mu ikanzu imwe, ndirwoma ndirwa mpunga, mvuga ngo iravuze gusa, ibyo mvuga binyura mu kanwa ntibisa nanjye. Nuko ariko ngo ayo maganya yaje kugira ngo imugumane nkabamenya, imugumane nk'umuhanuzi uhanurira amahanga, ngo ibitekerezo bye irabyimura ibihuza n'ubwiza bwayo. Haleluya. Avuga ati burya nubwo batera bagashora imizi, ariko umutima wabo uba kure. Aranezerwa, asoza urugendo rwe amahoro. Haleluya, haleluya. Wa musore we Yeremiya asoza atarongoye, nta n'uwabaza. Minsi yamushiriyeho ari mu buhanuzi. None urareba b'umusaraba n'akazi kawe. Witinze amaso mukundi, reba iby'Imana yakoze ku buzima bwawe, urabona ishimwe. Amen. Hanyuma igice cya nyuma rero, nyuma yo kubyuka, haleluya, yafashe umwanzuro. Avuga ngo burya amaganya yose nayaterwaga no kutegera Imana. Avuga ngo rero kwegera Imana niho kwiza kuri njye. Amaganya yose, isindwe ryose, amajwi yose yari yanyishe nayaterwaga nuko tudaherukana. Noneho kwegera Imana niko kwiza kuri njye. Arangiza anesheje. Simba sangije. Amen. Hanyuma tugiye rwandiko rwa Yuda.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ye kuruvuga nihuta mana yanjye mumbe hafi. Amen. Kuruvuga nihuta cyane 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 urwandiko rwa Yuda. Ye kuruvuga nihuta cyane cyane. Rugizwe n'ingingo 5 kugira ngo uzazisome, uzasoma urwo rwandiko rwumva. Rugizwe n'ingingo 5 ye kuvuga nihuta. Iya mbere ni ntashyiba ku murongo wa mbere no wa kabiri. Haleluya. Hanyuma iya kabiri ni ibyatumye urwandiko rwandikwa. Haba hari impamvu, inspiration, guhumekerwa kwazanywe n'iki kugira ngo yandike, nicyo cyatumye yandika. Biri ku murongo wa 3 no wa 4. Akabamo A na B. Ihinduka ry'icyigisho riri mu murongo wa 3. Nibivuze ngo ahaguruka ajya kwandika, ntabwo yari afite iteme, ntabwo yari afite impamvu yo kwandika. Yanditse uru rwandiko siyo yari yahagurukanye, byahindutse mu murongo wa 3. Amen. B ni impamvu y'induka ry'icyigisho, ntabwo cyapfa guhinduka gusa, ku murongo wa 5 kugera ku wa 7. Hanyuma ingingo ya 3 ni imiburo ijyanye no kwirinda abigisha b'ibinyoma, umurongo wa 5 kugera ku wa 16. Habamo A ifite ibintu bitatu, ingero zijyanye no gucirwaho iteka kubahakanye, umurongo wa 5 kugera ku wa 7. Hanyuma ibintu bitatu biri muri iyo A. Akambere, Israeli itizera, ku murongo wa 5 ikarimbuka, irimbukira mu butayu. Abamarayika baguye, n'abamarayika nabo baraguye, ku murongo wa 6. Isodoma n'Igomora n'indi midugudu yari ihereranye, biri ku murongo wa 7. Hanyuma nk'umwanditsi hari ibyo asaba bizera bazasoma urwo rwandiko ko yabyandikiye itorero. Haleluya, haleluya. Ibyo asaba rero biri ku murongo wa 17 kugera ku wa 23. Ijambo risoza nk'umwanditsi w'igitabo wese riri ku murongo wa 24 no 25. Ijambo risoza singuha ingingo z'ingenzi ukazabisoma byumva. Amen. Ngiye kwibanda rero ku nzira 3 zavuzwe muri uru rwandiko. Ya mbere ni inzira ya Kayini, cyatumye Kayini agawa, turi bukirebe. Hanyuma inzira ya Balamu turaza kumenya impamvu yayo, nimbona umwanya soreze mu nzira ya Kora. Haleluya, haleluya. Aranditse Yuda aranditse abanzi ntashyo, andika abanzi ntashyo, ariko ageze ku murongo wa 3 arafatwa. Haleluya. Intego yari igiye gutuma yandika ni iyi. Yari agiye kubasangiza uburyo nawe yizeye umwami Yesu, yari agiye kubaha ubuhamya bw'agakiza uko yakijijwe. Kubera iyo mpamvu Yuda ntiyigeze akizwa muri ya myaka 3 n'igice Yesu yari mu murimo hano. Yarabipinze, arabihinyura, akizwa ari uko Yesu azutse. Aravuga ngo wa muhungu burya, twajyaga tuvuga ko ari grand frère, ariko burya ntago ari uwa Yosefu koko. Haleluya. Kuko Yuda afite imwe hariya kwa nyina. Hari abantu nyine benshi n'abadukikije barimo babyumva, n'abarimo hano baba batazi ko Mariya yabyaye abandi bana. Hari no wabibwira akakwica, kakuzonga rwose, kakubwira nabi n'umushiha kandi acigatiye Bibiliya. Umukecuru umwe twajyaga nashaka nyine kumuganiriza, amubwiraga ni Yezu uzi ko afite bari umunabe, akanyirukankana n'agakoni, akantu kubitutsi byinshi, ariko ayicigatiye. Mariya yabyaye Yezu gusa, indirongera irahoberana ntukongera kubivuga. Bikira Mariya yazaguhana, ariko Yesu yabyaye, Yosefu yabyaye abahungu kuri Mariya, yabyaye abandi bana, ariko we yabyawe mu buryo butangaje, mu buryo bw'umwuka. Haleluya, haleluya, amen. Yuda mu gihe cye, igihe cya Yuda yandikiye muri rwandiko, yari yemerewe kuvuga se. Umwanditsi yari yemerewe kuvuga se mu gihe yandikagamo, ariko yandika yatangiye avuga ngo Yuda. Haleluya. Mwene se wa Yakobo, imbata ya Kristo, ndabandikiye. Atanga intashyo. Hanyuma ageze ku murongo wa 3, ndaje magere kubera iki avuze ngo ni mwene se wa Yakobo. Kuki atavuze ko ari mwene se w'umwami
cyangwa nibura ajya ntekereza avuga ati ndi mwene nyina, ko atabitinyutse afite ipfunwe yuko atigeze amwizera mu bushobozi bwe, akimureba yambaye umubiri 100%, ntiyayishurirwa ko muri we ari Imana 100%. Abishuriwe rero abaye imbataye nk'abandi bose bakizwa. Haleluya. Abango ndabandikiye afite impamvu yagombaga kubivuga, ariko avuga ngo ni mwene se Yakobo, ariko kucyo abinyujije kuri Yakobo habata umuntu usoma akagatitire. Niko n'abangaba bajya babigenza, bati ibintu byakomeye none havuze amagambo akomeye ukabikurikirana ukanabibura. Ariko kuri Yuda we yabinyujije ku muntu uzwi, yabinyujije kuri Yakobo nk'inkingi ikomeye iri Yerusalemu nk'abayobozi b'itorero. Habati nibareba uyu mutwe gusa barakurikirana, baragira amatsiko yo kureba ibyo hasi, ariko nanone ntiyabimwitirira kugira ngo ubutumwa batabupfobya. Haleluya. Avuga ngo ndi mwene se Yakobo, ariko nkaba imbata ya Kristo. Aravuga ati reka dukurikire iby'imbata. Ageze hepfo arababwira ngo bene data, ubwo nashishikariraga kubandikira, nafashe agakaramu ngiye kwandika, niyumvisemo. Haleluya. Ibyo ngiye kubabwira ukuntu nakijijwe, kunabonye igitare kibirindutse akavamo, sanga atari mwene wacu ari Imana, kuko n'abandi bose bavuye mu bituro kuko avuyeyo yikojejeyo. None nanjye kubabwira ubuhamya bw'agakiza, ukuntu nakijijwe, ukuntu nanjye namwizeye. Muzi mwemwe mumenyereye kumupinga gusa, muzi ngewe mupinga, muzi ngenda munyega, ariko ubu nanjye kuvuga iby'agakiza noneho dusangiye, ariko niyumvisemo ko nababwira ibindi. Amen. Aba ngo bene data, ashaka kubabwira ikintu gikomeye. Murwanira ibyo kwizera abera bahawe rimwe risa, bakageza iteka ryose. Kubera iyo mpamvu mwaraseseranywe ntimwabimenye, kuko bamwe baseserwishwa muri mwe kandi mwabimenye. Ariko nimuhumura b'itorero, nubwo abo basesera ntimubimenye, bagenewe kera gucirwaho iteka. Anavuga ngo ntibabakange, ni abantu buntu ntibagira umwuka. Abana mucecetse banza munyumva. Amen. Haleluya. Ni abantu buntu ntibagira iki? Umwuka. Avuga ngo reka mbabwire, nubwo hari igihe mwigeze kubimenya, mwantanze kubisoma, mwantanze kubyizera, mwamenye inkuru z'Abisiraheli, mwarabimenye mubifata nk'imihango, ariko reka mbabwire, nubwo hari igihe mwigeze kubimenya. Haleluya. Ubwo Uwiteka yakirishaga ubwoko bwe bw'Abisiraheli kubakura mu Egiputa, hanyuma batizeye yabarimburiye mu butayu. Abatagize bate yabatsinze he? Ubwo bivuze iki? Yigeze atuganiriza Fidele, yavuze ko Imana ivugira aha ikazasohoreza iyo habamo intervale, habamo urugendo rurerure, habamo gap, habamo distance, habamo intera iri hagati y'aho Imana ivugira n'aho isohoreza, kandi itubwira aho ivugiye ikavuga n'aho izasohoreza. Munyumva, ntabwo ivuga ngo uzasohoza uri bunaka, iravuga ngo nzabikora. Kwizera kwanjye kugahita kugera mu kubikora. Simenye ko ibyiringiro bizaca hasi birwana n'inzitizi zimbuza. Kwizera ko nikugira impanuka. Haleluya. Kandi ntiguca mu ishyamba, ntikugira amakorose, ntikugira dodani. Iravuga nkizera ko ibikoze, nkasigara rero nsikira mu byobo by'imitego yo kumbuza kugera ku cy'Imana yavuze. Amen. Aho rero abantu badasoma Bibiliya bakavuga ko ubushake bw'Imana busharira. Ashaka kubahugura hamwe n'abandi baduteza amatwi, turi hamwe ku ikoranabuhanga. Ntabwo ubushake bw'Imana busharira, ahubwo inzira zitugeza ku gushaka kw'Imana nizo zidusharirira. Naho ibyo yibwira kutugira ni amahoro, si bibi, kugira ngo itureme umutima w'ibizaba. Hanyuma inzira zitugeza ku bushake bw'Imana zirimo umushari, ku buryo utanaba herukana nayo, utayegera nk'uko yatemeye avugaga, wabivamo. Avuga uti narayobye. Imana itugirire neza. Haleluya. Abango rero bakiva mu Egiputa rwose, bahagurutse bose,
ariko ntibagera i Kanani. Abatizeye batsinda mu nzira. Barimo bababwira ngo abe ngo namwe abitorero mukomere mushikamye mudatakaza ibyo kwizera, kuko nubwo yavuganye namwe kibajyanye ariko igendana n'abantu mu rugendo rwo kwizera. Iyo utakaje uko kwizera igutsinda nzira. Byari bisobanuye iki? Kuva mu Egiputa ujya i Kanani ni urugero rushushanya kuva mu byaha ujya mu bugingo. Hanyuma hagati rero ntabwo bivuga uyu munsi ngo mbive mu uyu munsi mite nta. Hagati harimo ngewe kurwanira icyo nagezeho. Haleluya. Arabivuga Yuda aravuga ngo nuko rero murwanira ibyo kwizera. Bera bahawe rimwe risa. Kubera iyo mpamvu hinjiye amabandi ashaka kubidushikuza. Arabaseseye rwihishwa. Mwabiririmbye korali igeze biririmba bafite ishusho yo kwera ariko bakana imbaraga zako. Yabwiriza korali ariko akaba anateretamo. Nta kanimero naho yaraseseye. Yuri inkiki. Kandi yabwiriza akagatamo ariko afite tageti y'umukiri ubamo. Makanimero hari ibintu naguhishuriweho. Naho nibandi. Bashaka ibintu bazashikuza kandi yitwikiriye kwera. Yuda aravuga ngo uramenye mu birwanire mu bibumbatize mufite ibintu by'imari. Haleluya. Haleluya. Kwizera. Haleluya. Haba ngo kuko bene data ntimugire ngo biroroshye. Bamwe barirukanse bagwa mu nzira ya Kayini. Kandi ntibahagarara ntibaharegama naho ntibahatinda barahomboka birukanka batirinda bagwa mu nzira ya Baramu y'ibiguzi. Barakomeza ntabwo bahagarara hamwe barirukanka bagwa mu nzira ya Kora. Inzira ya Kayini ni iyi iri mu itangira ibice 4 zo gusoma umurongo wa 3 kugera kwa 7. Inzira ya Kayini ni iyi icyatumye agawa niki. Amen. Kayini avinda imwe na Abeli. Kayini niwe mukuru wa Abeli. Hanyuma Kayini ni umuhinzi. Abeli mwarabisomye bamwe abitorera abandi nibo ndimo mbwira batari babizi. Haleluya. Abeli ni umworozi. Bose ngo baje guhirwa n'Uwiteka. Uwari umworozi zirororoka. Uwahinze areza. Yabonye imvura nziza, abona igihe cyiza, rero igihe cyabo cyari ikime kiraza kirabezereza. Hanyuma ngo bajya umugambi wo kujya gushimira Imana bagatamba ibitambo. Benda ku mwero wabo bajyana umuganwa w'ibyo besheje. Baravuga ngo nitwashyira mu nkono. Sinatinyuka kugurisha isekurume, sinatinyuka kugurisha ikimasa mu bizonoroye ntaragihereza Imana. Amen. Haleluya. Urumva rero n'abantu bavuye mu nzu yubaha Uwiteka bazi inyungu z'amaturo bazi gukorera Imana ngo baragenda bajya ku musozi bonyine. Haleluya. Bageze bakora umuhango nk'ukuri ariko ngo igitambo cya Kayini mwumva ijambo rikomeye ngo yanga Kayini n'ituro rye. Basatuze barakubwira ngo bigeragereshe gusa urebe ko urebe. No. Ikimana yishimira ni umutima watuye. Ntabwo Imana yireba mu kibo, ireba mu mutima. Ibyo bigira umumaro twebwe inaha kandi ni ngombwa ko dutura kuko ni umwami akwiriye amaturo. Haleluya. Ngo yanze Kayini n'ituro rye, yemera Abeli n'ituro rye. Abararakaye. Kayini ararakara. Imana amubaza ngo ariko Kayini we ni iki gitumye ubabara? Iyo ukora ibyiza ntiwari kwemerwa. Iyo wakoze ibyiza nuvuga ngo Imana yarengeje amaso ituro yazanye ireba umutima. Haba ngo Kayini we iyo ukora ibyiza utuse umutima yawe urebye ryari. Umva ko ijambo yamubwiye ngo dore ibyaha biri tugatugira ku rugi rwawe ntago ari urw'inzu ni umutima we. Birimo birakomanga bikingirane ufite ubutware bwo kubitegeka. Haleluya. Dore niwe bishaka ariko ari ukwiriye kubitegeka ntibikwinjirane. Umuntu ni ugira uruhare rwo kwinjiza icyaha. Na icyaha uragitegeka bikemera ntukinjize bikemera. Haleluya. Dore byinjiye ku rugi rwawe niwe bishaka ari ukwiriye kubitegeka. Kandi niwe bishaka ngo ntiyabitegeka ngo asibiranwa n'uburakari ngo nabibwira muri umunawe. Hanisoni
nze nikoreye nawe ushoreye urugimbu n'amatungo iba ari we yemera ati se bigenze bitatu iranyanze n'ituro ryanjye ni we yashimye ndetse se none ikubwiye ngo iki irambwiye ngo biritugatugira ibyaha biritugaturira ku rugi kandi njye bishaka ngo nayimvuye kubitegeka gusa nabitegeka ari wowe ushimwa aho yakuye umuhini si mazi icyo yamwicishije Bibiliya ntikivuga ariko ngo bari mu ishyamba benyine amukubita kubitora hasi ahita no mukubise rimwe kubita hasi mu cyicu ahita nogoka ni mwumve ibintu rimwe na rimwe twibeshyaho haga Imana ivugana n'abapene gusa nanone kandi Imana ntabwo ivugana n'abizeye Yesu Kristo gusa oya igivugana n'abapagani bakiri no mu cyaha umuhungu afite umuhini ujojoba amaraso Imana iramuvugishije ubwo urumva wakangisha ikiza ngo hari icyo yatuvuzeho ayiwe n'ufite umuhini ujojoba irimo iramuvugaho urumva mwese mugiye mu ruhando ntiyavuga ati nanjye hari iby'imbwiye afite umuhini ujojoba amaraso atarawurambika ihita imuvugisha Kayini we mwene Sariye twasomye ngo bagira amagambo atungyemo agasuzuguro ngo ntibubaha n'abategeka havuze ngo ndamushinzwe genda umurinzi we arimo arasubiza Imana yaba ari wowe nanjye tuhahingutse twavuga ngo ibyo ukoze ni ibiki ngo amutugereke hejuru iyo ayibona ngo urebe ngo ndamushinzwe se yanakibutse azi ko ari umuntu ubimubwira ndamushinzwe ngo irongera ivugana nawe iramubwira ngo nyamara dore ijwi ry'amaraso ye ririmo riratakira ku butaka rihamagara ngo nze ndirengere none Kayini uhereye aka kanya ubaye igicamuke ugiye kuzerera isi kandi ubutaka ntibuzongera kukwerera umweru atayiwe abanyarwanda n'abahanga baravuze ngo kirya abandi bajya kukirya kikishaririza abahanga mu migani nabo ayiwe Uwiteka we bazanyica amaze kwica afite umuhini ujojoba amaraso ariko afite ubwoba nk'uko bazamwica wamaze kwica umuntu akugirira nabi yahanwa n'itegeko ariko bababariye rwose ko icyo gihano kiremereye mwambabariye kirya abandi bajya kukirya kikishare Haleluya Kayini uzazerera uzaba igicamuke uzazerera ubutaka ntibuzongera gukorera umwe bizakumerera amahwa Kayini we atayi Uwiteka we abantu bazanyica ntibazakwica uzarorongotana uzapfa wizize dufite abantu babaye icamuke mu mujyi wanyu hari akamembe simbizi ariko mu mujyi wa Kigali baba barimo ayobozi Fidel ajya babona hari abantu babaye mu makorari anakomeye muri mujyi wa Kigali uyu munsi batora amashashi batarozwe n'abakonikoni batarozwe na bamukase dore ko aribo babigerekaho batarozwe bazize icyaha bakoreraga mu murimo kujya kumuvumbura iyo mugiye guhura uhita ubona nyine geste y'icyaha yahozemo yahuye n'umugore ari we yazize ajya kumuyora wamuha ijana akaririmba izo muri korari izo yasize bagezeho haririmba izahandi aziririmba iza korari niho filime yizingiye izo yasize baririmba nizo afite kandi covid yose we ntiyigeze yambara agapfukamunwa ntarwara na grippe kandi ararakurwaraza Imana nikwebwiye Kayini avuga ngo uzaba igicamo cyuzerere nta uzakwica uzapfa wizize uzazira urwakirago n'urupfuye rurahagije nta uzakwica rwose ariko kukuraho ubucamuke byo ntibishoboka icyatumye agawa rero ni iki haleluya yatambanaga ibyaha no kudakora iby'ijambo ry'Imana rivuze ijambo ryari ryururutse ramubwira ngo byituga tugiye ku rugi kandi niwe bishaka ntiyahuta akora iby'ijambo ngo yirinde icyaha ahubwo akigwamo umutima we waje ufite ubwibone ko ari grand frère ari ushimwa mbere muri umuntu wagakurikiraho kuko ire bibanzirize ku mukuru azana ubwo bwibone ati ninge wemerwa iyo nayoboye ningewe umanura amavuta
njya numva n'abavuga ngo barayazamura. Urayazamura yakura he? Uri pompe injecte. Amavuta arazamuka, amavuta aramanuka agahura n'uwazamutse. Kristo aba hejuru y'ubutware bwose. Haleluya! Kristo aheba hejuru y'ubushobozi bwose, aba hejuru y'imbaraga zose, aba hejuru y'ubwami bwose, aba hejuru y'izina ryose rivugwa uretse no mu bihe bizaza. Kristo ari hejuru. Iyo amaze kumwizera nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwawe, wagiye mu cyumba cyo hejuru muri Kristo ugahura n'amavuta. Haleluya! Hagara kuyazamura. Amen. Haleluya, haleluya. Nicyo yazize rero. Nicyo yazize gutambana ibyaha, kuririmbana ibyaha, gusengera ku byaha, irindwi yose ukayimara utihanye, gutangira igaburo ku byaha. Hari n'uwaritanga akaba ari mu byaha. Dufite ingero nyinshi. Akarihereza n'uwo babikorana. Kurimanyurira ku byaha, uri umugome, uri umugambanyi, ariko ukarimanyura, turi mwakira urwibutso rw'umubiri wa Kristo. Bibaho turi ino, turi mu isi. Kwigishiriza ku byaha, kubwiririza ku byaha, guhanurira ku byaha ni inzira ya Kayini. Yuda aravuze ngo bene data, muramenye mudatakaza ibyo kwizera bera bahawe rimwe, mugakurikira abaseseye mukagwa mu cyaha cya Kayini. Urumva iyo nyigisho nyine ntigiramo haleluya, murazibona mu kanya. Inzira ya kabiri ni ya Balamu. Wenda aho hari bonekemo haleluya kambarebere makoroshye. Inzira ya Balamu iri muri kubara, uzasoma igice cya 22, cya 23 n'icya 24. Nushaka uzakomeza muri 30 na urebe urupfapfa. Inzira ya Balamu ni iyi. Bibiliya yatubwiye ngo ni ibiguzi. Inzira ya Balamu ni ibiguzi, no gushaka indamu mbi, no uburyarya, no uburiganya, no umururumba, no gutanga inama mbi. Ni inzira ya Balamu. Ibiguzi, uburyarya, umururumba, gutanga inama mbi ni ibya Balamu. Imana itugirire neza. Baraki yumvise inkuru z'Abisiraheli zimutera ubwoba, atuma kuri Balamu yaramuziye impano yo kuvuma, kandi uwavumye umuvumo ukamufata. Avuga ati Abisiraheli bageze mu gikombe hepfo ngaho iwanjye, kandi dufite amakuru ko ibihugu byose banyuzemo babikunuza. Yakoresheje ijambo nk'iry'abatunzi. Yavuze ngo Abisiraheli bazadukunuza nk'uko inka zikunuza ubwatsi ku musozi. Bazaduhanagura ku ikarita dutabare, bataratugeramo ngwino bavume. Ngo amutumaho intumwa azibwira n'ibihembo azamuha. Tabara tuzaguha icyubahiro, tabara tuzaguha ibifaranga, tabara tuzakugira ukomeye, tabara tebuka. Ariko intumwa, munyumve neza kuri aka kantu, intumwa ntizagenda zisa n'ubutumwa. Isi, munyumve neza, isi igiye gutuma ubutumwa ku bayituye, ituma intumwa zisa n'ubutumwa. Subiremo. Isi igiye gutuma ubutumwa ku bayituye, ituma intumwa zisa n'ubutumwa. Bahageze Balamu aravuga ati muraraha, banze mbaze Uwiteka niba nyemerera kujyana namwe. Wehina mu cyumba ihita imubuza. Yavuga ngo iryamire, mu gitondo baherekeze, ntuzajyane nabo. Arayumvira, yaragikanyakanya, yarakigerageza. Bahageze, umva ibintu byambabaje. Bageze kwa Baraki, arabaza ngo niko kuyimutamuzanye Balamu, ati yaduhakaniye Uwiteka yamubujije. Nawe se uvuga wari wagiye? Ati nari nagiye. Uze nasezerana na Balamu, ntamusezeranya amafaranga, urayagira mu pe. Niko mu pe. Ubwo ugira amafaranga ku buryo Balamu yakureba umutima ugashiduka. Ubwo urayagira. Urasa n'ubwo butumwa avugaga wowe. Niko mu pe. Wowe ugira icyubahiro ku buryo Balamu namusezeranya icyubahiro yakurebera akabona nawe azakigira. Ubwo wagiye ute koko? Ngo ahindura intumwa, atuma intumwa zisa n'ubutumwa. Atuma ba boss, atuma abanyamafaranga, atuma n'abanyacyubahiro.
ngo bahageze yongera gusenga bwa kabiri. Icyo cyanyishe yavuganye nawe mbere irahinduka. Ni Imana idahinduka kandi iryo yavuze ririnda kugira ngo risoze. Haleluya. Uko yari uri ejo nuko iri uyu munsi niko izahora. Iyo ntihinduka, ntinahinduka mu byivuga. Amen. Haleluya, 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 haleluya. Ngo zihageze abakubise amaso gusa, abayikaza ati karibu karibu, ati yewe ni murare hano mbanze nyibaze. Ushize yari yampakana ariko sinzi ko mwebwe yabahakanira nkurikije ukuntu bibababaje n'ukuntu arareba Bruce akareba akadugudu, arareba ikano byahezemo ubushyuhe bikoreye imifuka, kandi bazi no guhina ijwi. Yaradutumye wagize umugisha kuvugana n'umwami wacu, birakomeye, aragusezeranya icyubahiro. Ubu nahangeze niwe nagize umugisha wo kugutumwaho, ariko ubundi ibyo avuze ajya bisohoza. Baramati dukizwe ariko tugira n'ubwenge. Ubu yambwiye amafaranga ntiyabije nkayisubiza inyuma. Yambwiye icyubahiro ubundi siyije. Ati murara hambanze nyibaze. Ayigeze imbere iramwihorera ngo kubera ko umutima yari yawemeje kujyana nabo, ataranayibaza yari yamaze kwicira inzira rwose ko ajyana nabo. Iramwihorera burinda buke ngo arabyuka ashyira amataniko ku ndogobe yabwira n'umugaragu ati tugendereka. None se hari icyo yakubwiye? Noneho ati nta kivuze, ariko bari niyitavuze ibikoze buriri mu kazi. Mbura ubwenge yazabimpora. Iyo ubuze ubwenge irakureka ntuyibere umutambyi. Reka nyaruke. Ngo ajyana nabo, ariko kuko Imana idashaka ko hari n'umwe warimbuka ituma marayika. Haleluya. N'uburega yatumye ijambo ryayo guhera ku mushumba wabanje no mu ndirimbo. Burya yatumye ijambo ntishaka ko hari n'umwe warimbuka. Ijambo twese dukizwa tukabona ubugingo buhoraho. Wapfa wizize napfa nizize, naho ubundi Imana yatanze byose kugira ngo ibone ubugingo bwacu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ituma marayika watangira mu nzira indogobe bari imubona. Uyakwepera igasanga arahuze, abera hose icyarimwe. Haleluya, haleluya. Ngo yajye kugenda akabona arahuze, ngira bundama, ariko imanuka n'ikirenge cya Baramu igihonyerera ku nkike z'amabuye. Noneho n'uburakari no kunimutinza kuyarya abarayidiye. Inkoni pa! Abona ukuntu bundama, urabura kwihuta ngo nyarye pa! Ngo ayikubita gatatu. Ngo itindira umusaya gutya ibumbura akanwa iravuga. Aguri guse bara. Ubu sibwo bwa mbere kuva naguheka ubonye bimbayeho. Ubu nkubitiye ka gatatu. Sindi ndogobe ya sinzanzwe nkujyana nkakugeza ibigiye nk'ubu mboye ikikoko. Abangu yangira inkota ahubwo banagutemye. Ngo akiva gutema akanwa ke kakirangiza gutema ngo amaso ye nawe arahweza. Babona marayika nkageze mu koko ziracika zakubitaga indogobe. Marayika amubwira ngo niko bara ni iki gitumye ukubita iyo ndogobe yawe aka gatatu? Iyaba atariyo simba nabuze kukwica. None kuko umutima wawe wemeje kujyana nabo, jyana nabo, ariko uzajya uvuga iryo nshyize ku munwa wawe. Uzayarisha uburiganya ariko ntuzayarisha icyo uvuze. Ku munwa ho nzajya amashyira. Ure dufite abantu benshi bakunda iby'Imana itanga, bakunda ibyo Yesu atanga, badakunda Yesu. Ibyo rero bituma iki? Bagira ingaruka zo gutunga Yesu ku rurimi batamugira mu mutima. Akaririmba ku rurimi Yesu, akigishiriza Yesu ku rurimi, agahanurira ku rurimi atamugira mu mutima. Utise umubwirwa n'iki? Uzabona ko ibinyuranyije n'ibyo yakwigisha. Inzira ya Baramu ni iki? Ni y'ibiguzi. Agiye rero baracara mwakira, wakimwakira ati ngwino karibu rwose kuki watinze kuza. Ati yari yanyangiye ukagira ngo ubwire mwemereye. Amen.
hava ngo noneho rero ubaka ibicaniro 7, ibicaniro 2 ugire 7 hanyuma ubihagarare iruhande utambireho ibitambo nanjye nge kwibaza wenda wabona hari kimbwiye. Haleluya. Ngo yikorera hariya iramubwira ngo gendere ngo usa nk'uca umugani, ngo agaruka asa nk'uca iki umugani muri 23 kubara ureye ku murongo wa 7. Ngo aca umugani hano urati muri Aramu niho Baraki yankuye, umwami w'Imowabu yankuye mu misozi y'Iburasirazuba. Arambwira ngo haleluya, ndakarire mvume ubwoko bwa Yakobo, ndakarire ubwoko bwa Isirayeli. Ahita afatwa imugwaho. Yari yamubwiye ngo ndajya ndishira ku rurimi, ngo rigwa ku rurimi. Aba ngo navumane ab'Imana itavumye, narakarirane ab'Imana itarakariye. Dore n'ubwoko butura ukwabwo, nta nubwo bazabaranwa n'abanyamahanga. Bagura isukari mu kabari karimo byeri ariko bo ntibayitahana, ntibazabaranwa n'abanyamahanga. Nabitegeye ndi mu mpinga z'imisozi, mbitegera ndi hejuru y'ibitare, sanga n'ubwoko butavumika, n'ubwoko butuye ukwabwo, ntabwo bazabaranwa n'abanyamahanga. Hava ngo ahubwo ngize icyifuzo bara icyama nkazapfa urwabo abakiranutsi bapfa. Atariko si ibyo nakubwije, nawe urakabye wumbushije kuyarya, wabavumye ko bazatubaraho atubaka ibindi. Ngo agaruka aca imigani. Haleluya, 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 haleluya. Ngo hanura ati haguruka Baraki wumve, hegera ugutwi mwene Siporo, Imana si umuntu. Haleluya. Imana si iki? Si umuntu ngo ibeshye, kandi si umwana w'umuntu ngo yicuze. Ibyo yavuze no kubikora ntizabikora, ibyavuye mu kanwa kayo no kubisohoza ntibizabisohoza. Dore yantegetse kubahesha umugisha, kandi simbasha kubakura. Haleluya, haleluya. Kubera iyo mpamvu ntibonye gukiranirwa mu bwoko bwo kwa Yakobo, ubugoryi ntibubonye mu Bisiraheli. Uwiteka Imana iri kumwe nabo, n'umwami wabo, bayivugiriza impundu. N'Imana yabakuye muri Egiputa, nibajyana ifite amaboko nk'ay'imbogo. Amen. Haleluya, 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 haleluya. Ifite amaboko nk'ay'iki? Haleluya, haleluya. Aba ngo kandi nta kuragura kuri mu bwoko bwa Yakobo, nta bupfumu buri mu Bisiraheli. Mu gihe cyategetswe aba Yakobo n'Abisiraheli bazabwirwa icyo Imana ikora. Dore n'ubwoko bubaduka nk'intare y'ingore, bavumbuka nk'intare y'ingabo. Ntizaryama itararya umuhigo, itaranywa amaraso yabo yishe. Ariko bara wayibagiye ko ndi buyagoye niko bara ubu urahombye, ubu ugenda utayariye koko. Ati ubaka ibindi nzi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngo yikoze hirya tumigana hano urati Baramu mwene Bewori aravuga umuntu wari uhumirije amaso. Arimo aravuga arumva umuntu wari uhumirije amaso. Naje mumirije nzi ko ndi buyarye, ariko ngeze hano amaso arahweza, kandi noneho no gutwi kurumva. Haleluya. Wari uhumirije haravuga uwumva amagambo y'Imana, akamenya ubwenge bw'isumba byose, uwere kwishobora byose, uwikubita hasi akagira amaso areba. Ati ndamureba. Haleluya. Ndamureba ariko subu, ndamwitegereza ariko ntandi hafi. Ninde? Ni Kristo. Ngo amaso yarahweje, yarazi ko agiye kuyarya, yibonera Yesu. Haba ngo ndamureba we ariko ntandi hafi. N'umuhanuzi ubwo hanuye ko bishyire kera umucunguzi azaza.
ndamureba ariko ntandi hafi, ndamwitegereza we ntabwo ndi bugufi we. ayiwe haleluya. Arabanga inyenyeri zakomoka mu ba Yakobo, inkoni y'ubwami zaboneka iturutse mu bwoko bw'Abisiraheli, izagirira inkiko z'Imowabu, itsinde hasi abasheti bose. Edomu bazahirwa. Bati kutayariya tubaka ibindi nze. Haleluya. Abitegereza byo abamwe barakiwe amahema yabo n'ay'igikundiro. Haleluya. Dore ibundamye hagati muri bo imeze nk'intare y'ingore, abango ninde wayivumbura. Ati kutayariya tereka mugira inama. Ayo ntitwayarya. Amugira inama nawe ntukarohanye. N'ubwoko butavumika. Kubera iki? Ntibaraguza, ntibiba, ntibasambana, nta by'ubugoryi. Oya, ntibagira uduterime tw'ubupfu mu kanwa kabo. Nta hantu wababonera keretse mu gukiranuka. None impamvu itabavuma nuko nta cyaha yabasanganye. Batega ibyaha. Twabyigishijwe ku mugambi w'Imana ujya ugira ute? Ujya uhigwa, urwanywa, ugeragezwa. Haleluya. Batega iki? Ibyaha. Ati guteze? Atumva nawe bashaka ubusabane ubasange nk'ubakiriye mu gihugu cyawe, ubaha ikaze. None ujye ubatumira mu birori, ntibaheruka icupa, ntibazi n'iryari ryo, batumire mu birori. Wowe uzababwira ko nta rukori bamo gusa, ubatumire. Abamowabu kazi urabazi? Ati ndabazi. Hari uwambara yikwije nk'Abisirayeli n'impenure, hanyuma bashyire muri serivisi, bajya kubakira, babaserive yambaye agakanzu kareshya n'irikote kandi gasatuyeho, kurya atambuka, hanyuma agiye kumwakira. Ubwo nyine nareba aho w'inyuma niyihangana uyu munsi ntabwo azihangana mu birori bitaha, zamutahana. Nasambana Imana izamwica. Ubwo uraneza kuvuma, uwo muvumo ntukugishe. Ati mbigirene, ati batumire muri za anniversaire urazihorana. Batumire imyenda bajyanye gusenga siyo bari buzane, barajyana barambara akajyanye n'ibirori. We batumire gusa. Hanyuma siko kuvuga abagore babo gusa, ya papa tabagabo batumire, babwire ko yo bagabo banyu babasangize ibyo birirwamo. Bwire ko umuntu wahembutse atiyogosheshereza muri karitsiye ajya mu mujyi. Batumire rero unyanyagizeyo dukobwa tw'Imowabu, abari two tuzajya tuboza mu mutwe. We batumire gusa. Ubwo araramya muri hejuru, harimo amoza mu mutwe yamugaritse muri ako kamini nako kagapira n'agakabutura. Naheguka akahaza akabira akaheguka ataguye mu cyaha, wowe uzabimbaze nyuma. Ariko kuyaguha sinayagusubiza, wayampaye nta ngaruka wanteza. We banza ugerageze ibyo. Batumire umupira wabaye nahava adatutse ugihushije, kubera ko mu kanwa kabo ntibagira iby'ubugoryi. Ariko nagihusha bati turabona siki andebera n'amafaranga twakiguze. Azatuka umuntu w'i Manchester kandi aba mu Rwanda ataragera no mu Mutara. Noneho rero batumire, we batumire gusa, bantumirire. Ati hanyuma ubaha akamodeli k'abakobwa banyu, kamodeli agake kamodeli batumire gusa. Iribaya ajya ridodesha, hanyuma nyine amabera ajya hanze. Wowe ibyo bintu byanyu wowe wananiwe kubatumira gusa. Bantumirire gusa. Hanyuma se niba zabatenga toya mu gihe bagiye kurepeta bajye bashyiraho akagitandiyo. Ariko nasohoka agiye mu mujyi ntakaba umurezi, akajya abo umuturezi. Batumire we gusa. Batumire. Ngo rero atumubwire ko imbere bakora vin n'inyuma, hanyuma intugu kakajya gafatira hano mu rutugu. Batumire. Niba baca imbere bakareba ababo ntibazi kubunuza, ntibazi kwambara ubusa mu gituza, niba bareba bagataha batabasambanije, uzabimbaze.
ati ngende batumire yabari muri ino minsi ariko babwira ati batumire muri Bradishawa batumire urebe washyire mu muziki saa moya gusa azajya yizunguza yikaraga amuhe ku karahura ati muryoherwe akatasubirayo ati akabuta karonji n'ibyo yigira ryo namwe mvita kubyinana hazabanza nyeganyeza amano ariko ejo bazahagurukana nabyinana nawe n'ukuntu ari imbunuza ukabona adasambanye uzabimbaza batumira abahungu babo babwire ko inkweto ihenze umuntu atayambara mu isogisi ipantaro bazibaje bazigize hejuru babwire ko ari icupa we bantumirire gusa bogosha ahandi basigutwana bantumirire we gusa urebe kuko nta cyubugoryi bagira nibareba mikakibona izabica ati barambura muzi wowe batumire sede ni mwayisohora mudafite abahanga batumire rero abahungu bafite Lacoste izamuye iki n'udusatsi bakaraze bantumirire babanza bakanywa rimwe hanyuma n'agapantaro k'agace kagera mu Murundi batumire we gusa bakaraze ubusatsi n'utwana bashyiremo soro bazavuga ati yewe twarahombye sha uyu muhungu wacu batumira uyabaye abwira ko umuntu acuranze bigire bamuha 200,000 azavuga ati idini yacu yaratudindishije we batumire we gusa ndashoje bantumi batumira bashyire mu rwenya bavuga amagambo y'ubuhwehwe ntibagira icyubugoryi muri bo izabica bajya bavuga wabikura bakire sabana nta n'inyinya batumire we gusa bazajya babivuga bari no muri repetition we bantumirire gusa kuko nta cyubugoryi bagira izabica bantumirire agatenge agashyire hejuru yaka imbere kamwe gusa kuko Imana yateyeho inyama arajya agenda biguruka abigarura barajya bakurikiraho birengera abigarura atya baraba barebyeyo ntago bazihangana bantumirire we gusa ubabwire ko nta rukoro irimo ibyo bintu byo kunywa ibintu bitagira rukoro bazabyimba inda bantumirire umutobe bajya bawunywa umaze 7 warameze imvi bantumirire hano babwire ishyiraho agashera ariko kaba kamaze iminsi 7 karimo agasembura tinagashera gusa musomeho ntago turabizi ko mudakunda ibisindisha musomeho we bantumirire ibadandabirana bazavuga amangambure Yuda ava ngo baraseserwa ihishwa mubirinde murwanira ibyo kwizera amen haleluya iryo jambo nabazanira ryo ku cyumweru haleluya turwanira ibyo kwizera bera bahawe rimwe risa haleluya cyangwa tutabitakaza Paulo yaravuze ngo iki yavuze ngo meze kumera nk'ibisuko ku gicaniro rwa kabiri yandikiye Timoteyo igice cya 4 umurongo wa 6 haleluya maze kumera nk'ibisuko ku gicaniro Paulo wenyine niwe wabaye mu kiriyo cye atarapfa maze kumera nk'ibisuko ku gicaniro igihe cyanjye kirasohoye haleluya narwanye intambara nziza ndagije urugendo narinze ibyo kwizera ibisigaye mbikiwe ikamba ryo gukiranuka umwamaza amakuru rya munsi uca imanza zitabera ariko singe ngenyine n'abakunze kuzaboneka kwe bose singe ngenyine nawe Timo ubirwanire Timoteyo we haleluya kurwanira ibyo kwizera nimusoma nimukurikirana mugasoma baraki abashatse bushuti yewe we abamo babirohamo ubusambanyi babagezemo Imana ibateza mugiga apfa 24,000 bakijwe na Fenias bavuze ngo ntabwo ari uko twahoze ntabwo ari uko twakijijwe ntabwo ibyaha byakomeza kuvanga n'abizera ngo tubyemere ashingura icuma atabibwiye se ashingura icuma atabibwiye Mose ashingura icuma aragenda ari kubita indaye ebyiri zigerekeranye rifata ubutaka Imana ivugira mu ijuru ivugana na Mose mu ihema Fenias ataragaruka iramubwira ngo Mose we Fenias avuze ku mutima arwananye nanjye we Fenias we amaze ku mutima none icyo nagomba gukomeza gukora yagikoze nunamuye mugiga ariko ubundi inama za Baramu nizo zidukozeho
nama zake ntabwo siporo ari mbi, ariko ubu ni umwanya wo kubunuza. Kandi burya abahanga ba siporo, kuko narayikoze, niyo nabonye umwanya ndayikora, kuko ubwo afite imyaka 50 ndacyashoboye. Amen. Haleluya, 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 haleluya. Ni iki siporo imarira umubiri? Biba bisa nko kuwuteka, biba bisa nko kuwucanira hanyuma ukabira. Ntabwo rero umuntu yambara agasengeri na mukondo wazi. Katubereke idini gusa ritazi bigezweho. Haleluya. Ariko bari baratuzonze rata muri kora, muri niba turi muri ya saa 11 ngo ariruka. No, umunyasiporo mwiza yifubika hose kugira ngo transpire umwanda usohoke. Ariko ubujiji kubera ko umuntu wayobye yihuta kubi, turabunuza ngo twemeza abandi. No kubunuza n'agakabutura gafashe mu kibuno, kandi ugafite ibiro nk'ibyanjye. Ngo rudomoro mu muhanda. Ni nama zabara. Nta cyubugoryi cyabaga muri twe, nta kuraguza, nta bupfumu, ariko byaratwinjiranye gushaka indamu ngo bubahira n'abantu kubakuraho indamu. Kamera muzehe wacu ngo kubera igihumba mushaka. Reba imvi zarameze, mbwira umwana ngo kamera muzehe wacu kubera ko yamara ifuti. Kamera amavuta yanyu ndayemera rwose. Izakora inzira yakora no kutumvira ubuyobozi. Bagandiye Mose kugera ubw'Imana ibarimbura, bamanuka mu butaka burasamira batwikira. Haleluya. Yuda arimo kuvuga ngo rero tubirwanire tutabitakaza. Haleluya. Tudatakaza ibyo kwizera. Ngo kubera iyo mpamvu iyo babona bavuga ugira ngo ni nyenyeri, naho zitwikiriwe n'umwijima. Abahinduriye benshi ku mwami bazaka nk'iki? Iyo umubonanye rero urwanga n'ukuntu abitondeka nka poeme, ugira ngo nakanyenyeri, ugira ngo arakijijwe. Naho atwikiriwe n'umwijima w'indama ari bugukureho. Ngo ameze nk'ibiti bikokotse. Mwakoze mwaririmbye umutini ngo bitagira akabuto, ngo byaranduwe cyera, ngo ni nk'umurabushega wo mu nyanja, babiri ifuro ari byo biteye isoni byabo. Kubona umuntu w'uruhinja umubanjije avuga ngo iriya minota bayipfushije ubusa rwose. Ubonye ukuntu yafininaga. Babiri furo ari byo biteye isoni. Ubundi hafinina iki ko muba mu byaro? Hafinina iki? Ikijumba cyasigaye mu njumbure nicyo cyitwa umutokwe cyangwa umufinini. Umuntu w'umugabo cyangwa w'umugore afinina ate, bikinjira no ku ruhimbi. Babiri furo ari byo biteye isoni byabo. Ni nyeri zizere ntibaregama hamwe ngo babajyanye ubutumwa, ariko bari amabandi. Babiri furo eze nk'ibiti bikokotse byaranduwe kera, ntibagira akabuto, ntibagira akabuto. Yaharara radiyo akayijyana ngo nibicu ngo bitagira imvura. Mu minsi yashize ku cyumweru gishize ngira ngo ahari mu Rwanda hose witwa umunyamasengesho wese yarababajwe no kubura imvura. Twasenze uwo munsi iboneka uwo munsi. Haleluya, haleluya, haleluya. Narayimbabwiye aba hano ko ari Imana yumva ibyisabwa, abantu bose bazaza aho iri. Haleluya, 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 haleluya. Ariko hari igihe kuba kandi twumye n'ubushyuhe bwatwishe, yajya kugira ikajojo butuzi tutashobora no kwanduza no hasi. Ni ibicu bitagira iki? Imvura. Ariko gikubye umubiri wari watangiye kwakira imvura. Ubwo zingaruka turi bugire, turara tugurumana nta wiyorosa, kuko igicu cyatubeshye kibeshye umubiri, birakorana. Kandi magambo arasoma ukavuga uti tugiye kurya, yarangiza ati narogoye umugore mwiza, biri buzana agakiza.
merusano gripe zose zirakira n'ubu barimo barantumira wavuze Yesu. Bibiliya yose ivuga Yesu kuva ku itangiriro kugera mu byahishuwe. Ni ibicu bitagira amazi. Arahaguruka tukajya ngo turabahembuka akaduhoberanisha. Mahaguruke dusenge. Turwana intambara yo kugumana ibyo kwizera abera bahawe rimwe risa. Intwari zo kwizera zarabirwaniye bacishwamo inkero, abandi baterwa amabuye mwabiririmbye, n'umushumba yabivuzeho. Stefano bamukubita intosho avuga ngo narinzi ko bangiriye nabi, naho bampaye rifuti yo kukugeraho vuba. None bababarire, ntibazi icyo bakoze we, barakunshyikirije we, no mu mubaro bararirimba. Haleluya. Yesaya bamucishijemo inkota, bamukebana n'igiti. Igihimba cya ruguru kijyana n'amashami, icyo hepfo kijyana n'igitsinsi. Kandi yaravuze ngo ndamureba, azitwa Emmanuel. Bamutema ataraza. Ibyo mwibwira ngo barakora ngo nabakene. Ewe Petero yari afite igeretse Yerusalemu. Bayimukuramo. Bamucuza n'ibyo yambaye. Yambaragaho kw'intama, bazerera mu bihanamanga ngo n'isi ntihari ikwiriye kubayo. Mu isi yahoraga irekerama ngo abo ngaba igihe twabatotereje bakaba batatugarukira, ubundi baracyamara ikina ngo akaba aribo barega ku Mana. Mu isi karega ku Mana ati ubundi wabacyuye ko n'ubundi batateze kunyumvira. Ndashaka kurwanira ibyo kwizera kugera ku rwego isi irekarama, umwami akazatujyana. Haleluya, haleluya. Bacuzwa ibyabo, abandi bagahabwa abana babo bapfuye. Ese kubwira itorero rimwe hariya muri Ramugi, ndabwira ngo ijuru rirahagarariwe. Buri cyiciro bashumba, buri cyiciro bayobozi kirahagarariwe mu ijuru. Hari intwari zo kwizera zagiyeyo. Hari umwana wa 13 witwa Poliyo, ariyo. Jya kuvuga ngo bashukishije biscuit, Poliyo ariyo. Yabwiye Marcelus, umusirikare w'umuroma. Amubwira ati ndabona urakaye ngo bavuze umwami nawe. Ati se nawuze iby'ubwami. Ati umenye umwami wanjye. Murabura kumwizera ubu kandi azahinguka ameze nk'intare. Ati ntabwo witaye ku bapfa. Ati niyo napfa nabana nawe. Ni imitasiyo uranyica musange. Ni ukunyi muri no gusa. Ashishimura ibigarade byaravuga ngo sinzongera kwica abakirisitu. Baramubwira ati nawe urapfa urwaho. Ati ndemera gupfa. Yizeye mu gitondo general ataha nimugoroba. Ugasanga rero umuntu ucuruza inyanya z'ikimene ngo bari abantu n'abateka mutwe. Hariyo abagenerali, hariyo abaherwe, hariyo Joseph Marimata wavuze ngo Yesu sinaba naramuhaye umutima hanyuma ngo mwime imva ndayimutiza muri weekend, afite ubushobozi bwo kwinsubiza ku wa mbere. Haleluya. Ngo apfa kabiri muto Ana yamaze 7 gusa n'umugabo agira 8 nta nuka bakaba ariyo. Mwariko ubuntu mfuye ntarongowe ayiwe kana ka Yefuta avuze ati data sinaguteranya n'Imana, ntabwo mu ijuru bazatubaza abana, ijuru ntibazatubaza abagabo. Atashaka kuvuga iki ati higura icyo wahize, ariko mpa kanya k'amezi 2 mbanze ntekerereza urubyiruko turirane mbaho ubuhamya kuntu mpagaze nkanesha. Nubwo basiga hino niyo bazashaka ntibazatiye Imana nizeye ariyo. Rwanira ibyo kwizera bera bahawe nibwe gusa. Uti ndi umukene ntiwarutarazara, yifuje ubuvungukira bw'imbwa buhanuka kajya burwanira n'imbwa zirigata ibisebe zikarigata n'ibyo barwanira. Lazaro ariyo. Nabize mbakubwire se, bakubwire bariyo. Rukagenze nyuma ya Yesu atamwizera ati nzajya ndeba. Akoze kosa we, aguye muri domaine yanjye we. Mama ubuse yari yarahumye yaratsiratije kumusiga ibyondo birungurike. Yaherekeje wari uhumirije wisize utwonda amugeza kuri Salowa kugira ngo amenye neza ubasha buri muri Kristo. Ava yavuga ati mwe byihorere. Ngiye kwandika ibyo yakoze mu gitabo cyose kugera igihe yazamuriwe mu byakoze. We no maravuga ati reka mbandikire
Tofiro we vanaho logique naramubonye nubwo twiganye naramubonye ariyo naho ntuzi kwandika na igeretseho akabuye ngo ariko aba bantu nabo ngo ni ba fake avuye Kigali ndi fake mfite abana barindwi wowe kintu baba bavuga babikura ko batavuga ibyanditswe uwasomye bingahe kari gusoma icupa gusa ndashaka ko dusenga haleluya haleluya Imana bampera umugisha kubwo kumva ijambo ry'Imana ntukagomera ubuyobozi ukagomera ubuyobozi haleluya haleluya kadusenge muri ubu buryo turashaka gusengera umuntu utarakira Yesu Kristo ku mwami n'umucunguzi w'ubugingo bwe nimubona ndeba cyane ntawaririmba atarakijijwe kwakira Yesu Kristo ngo kubera umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwawe Bibiliya mu Baroma Paulo yarabasobanuriye uko umuntu yizera yavuze ngo umuntu yizeza umutima ariko yumvisha amatwi ijambo ry'Imana hanyuma akizeza umutima hanyuma akatuza akanwa ko Yesu abaye umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwe uhereye uwo munsi ibyaha by'akabibabariwe akaba muraganwa natwe Imana ikumpera umugisha undi utarakizwa zamura ikiganza tugufashe gusenga twaraye tubonye benshi nimugoroba Imana iracyakora imirimo yayo utarakizwa zamura ikiganza zamura cyane turebe nababonye ariko nta mudiyakonikazi ngo nsimbuke cyangwa umudiyakoni simbukuza n'umukeka abantu n'abanyacyubahiro nibo batumye mumara iminsi 7 musenga nawe umaze kubitekerezaho zamura utazagwa mu nzira ya Kayini utazagwa mu biguzi bya Baramu zamura mukeka wabuze kunda bagiye kuza ko Yesu baba baririmbira nta kundi twebwe nta waturirimbiye ariko turanezerewe ko Imana icyongera abakizwa ku itorero mwe mwigiye mwize babandi baza mu kiganza ni muzana munsange hano karibu muyisemo neza Yesu abampera umugisha ni igitekerezo cyiza n'umugambi mwiza mufashe Yesu abaha umugisha nishimye hejuru barambure bakaragwa karambura cyangwa nahari aho bakwirirwa kabiri imbere utarakira Yesu Kristo kuba umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwe naza turapfukama tureba hano imbere hano gutya kandagira aho tuzawumeza muzeyigira hejuru gatoya cyangwa bikoroye gutyo urabona ko hapfukamye n'umuntu mukuru kandi sinshaka kumutinza uwaguye nubwo abantu batabimenya wowe urabizi ko waguye tambuka ntabwo tuvuze ibyo waguyemo ni ibyaha kandi ni icyita rusange ibyaha byo biritiranwa inyito nkuru nuko ari icyaha gusa ntabwo rero tubirondora nta mpamvu yabyo umuntu waguye tambuka ntiwagwahejwe mu itorero ariko wowe wariheje ntabwo yerukana n'igaburo ryera tambuka waraguye mu mico y'abamowabukazi mu mico y'Imowabu tambuka tubibwire Yesu wambara imbaraga udatakaza ibyo kwizera abera bahawe rimwe gusa Imana irimo kweza umugeni nawe uhereye umunsi wowe baraganwa n'abera ngwino waguye nubwo abantu batabimenya ariko hari n'abaguye mu byaha bitandukanye bimwe byose nagiye mvuga kuko yaratumiye Baraki yaratumiye abantu barimo baranywa abantu barimo barasambana abantu barimo barakora ibyaha bitandukanye abantu bafite ubugome bwo mu mutima kuko baseseye abantu binjije ubwibone kugera ku rwego ubu hari umuntu waha indirimbo mu kanya k'imyoza kuko avuye inyuma gusigaho utundi avuye ku bwiherero gusiga ubwo ari aba gusa tubasengere
ntacyo bitwaye umushumba.